natwe dutangira tubabwira ngo turabakunda kandi tubitayeho niyo mpamvu dukomeza kubagezaho amakuru buri munsi uko bwije n'uko bukeye mu biganiro mu buhamya mu ndirimbo ziba zasohotse ndetse no mu bindi bitandukanye ibitaramo hirya no hino muri go superi muri rusange tuba duhariye buri munsi kandi tukugezaho amakuru agenda atandukanye ku isi yose uyu munsi rero ndagira ngo tugaruke kuri inkuru ikomeye ya corral imwe aho iri muri amerika iyi nta ntayindi mu by'urugendo rwayo twagiye tubagezaho amakuru atandukanye tubabwira ko ambasadasi yerekeje muri amerika mu rugendo ruzafata iminsi irenga makumyabiri aho bahagurutse ku itariki ya mbere ubungubu tukaba tugenda dusatira urugendo rwabo ko rugana ku musozo ni muri urwo rwego rero bagiye bakora ibikorwa bitandukanye iyi corral ikomeye mu rwanda ndetse umuntu yavuga ngo ku isi imaze kuba ubukombe igenda igaragara ko yubaka amateka hano mu rwanda ndetse no muri east africa muri afurika yose uyageze muri amerika na we uyihubaka amateka atandukanye aho abantu benshi bitabiriye ibitaramo byayo yakoze ibitaramo yitaramira abanyarwanda ndetse n'abanyamahanga bari muri amerika hanyuma nyuma yaho nanone iza kugaragaza bwa bumwe bwayo bakorera manzi nelson umwe mu bakomeye muri iyi corali isabukuru y'amavuko ye nabyo byagiye biba hariya hanyuma rero ntabwo nje kubwira ku isabukuru cyangwa se ku bitaramo nje kukubwira ku kintu gitangaje cyabaye ubwo bari bari muri amerika muri rugendo ruzarangira ku itariki makumyabiri ari ubwo bazanagaruka mu gihugu cy'u rwanda umuntu yavuga ngo niki cyabaye kuri iyi nshuro kuri iyi nshuro rero nta kindi hari umwe mu bantu indirimbo zabo zakijije watanze ubuhamya ndetse ashimira ikorari n'umugabo ubarizwa hariya muri texas aho uyu mugabo yagaragaje imbamutima ze aza yishimye aho yatangaje avuga ati maze kumenya yuko korara ambasada izaza hano muri iki gihugu naje kwitegura ntegura ishimwe ko nazashima imana ngatanga n'ubuhamya nkabwira abantu ko imana yakoresheje korana mbasada hanyuma umugore wanjye agakira umugore we ngo yari arwaye indwara ikomeye ndetse aza kwivuza ku badogiteri batandukanye abadogiteri baramuvura abadogiteri bamwitaho abadogiteri bagerageza kumuha ibishoboka byose muri amerika hano umuntu yavuga ngo ubuvuzi buri no hejuru ahantu ubuvuzi bukomeye cyane hanyuma bizakunanirana aza kwitabaza inzira y'amasengesho ndetse umugore ngo aragenda yumva indirimbo zakorara mbasaga aza kugenda amera neza aza kugenda akira ubu ngubu akaba ari muzima akaba ari muzima akaba yarakize izi ndwara yari arwaye muri amerika umugabo rero mu byishimo byinshi yabazaniye indabyo ndetse agere ku bandi magambo yo kubashimira avuga ati korara ambasada nta bwo dufite ishimwe nabashimira gusa izi ndabyo naziteguye kugira ngo mbashimire nk'uko muri kubibona azana indabyo arabashimira arababwira ati mu minsi ishize mu gihe gishize umugore wanjye yari arwaye araremba ndetse uyu munsi ntabwo ahari nari nateguye ko tuza kuba turi kumwe nawe tugashima imana ndetse namwe tukabashimira ariko uyu munsi ntabwo ahari ntabwo yabashije kuboneka hano ku bw'impamvu z'akazi ariko ndagira ngo munyemerere mbashimire cyane mbashimire ko mwakoze ku bihangano ibihangano byanyu bikaza bigakora ku mutima w'umugore wanjye ndetse bikamukiza indwara ubwo yari arwaye indwara ikomeye umuntu avuga ngo ni ibintu byo gushima imana ko ambasadasi igeze mu gihugu cya Amerika igasanga hari benshi ibihangano byagiye bikoranywe ndetse hari benshi bagiye bakira ku bw'indirimbo zayo umuntu rero yavuga ngo ni ibintu bishimishije yaba ari ku muziki wa gosuperi yo mu rwanda yaba ari umuziki wa gosuperi muri rusange ni ibintu bishimishije umuntu yashimira imana ndetse agashima ko nubwo benshi basohora indirimbo batiteze ko zagera ahangana gutya zakiza abantu gutya ariko korarambasada ni ibintu byo gushimira muri rugendo nabo byabatunguye cyane baravuga bati ntabwo twari tuzi ko indirimbo zacu zigezaho gukiza abantu kungana gutya zigezaho kuba zakora ku mitima y'abantu abarwayi bagakina indwara zikomeye zananiye abaganga mu gihugu nk'amerika gifite ubuvuzi bwo hejuru rero umuntu aravuga ngo ni ishimwe rikomeye ndetse n'abandi bahanzi n'abahanga bose n'abakirisitu bo muri rusange bamenye ko ibihangano iyo umuntu aririmbya indirimbo ishobora gukora ku mutima w'umuntu ndetse igakiza indwara rero uyu mugabo yaje gutungura korona ambasada ku mpano nziza yabahaye iyi ndabyo aravuga ati ntacyo nabona nabashimira gusa imana ibaho umugisha ni texas muri amerika aho umuntu yavuga ngo Korali ambasada imaze imyaka makumyabiri ikora ivuga butumwa yaba iri uyu munsi ahajya ukoreka ibitangaza bitandukanye ndacyagushimira rero wowe wakoze sabusikarayibe nta wundi uwo ari we wese ushobora kuyikora kugira ngo tuguhe amakuru buri munsi tuguhe amakuru buri kanya amakuru atandukanye hano muri gosiporo mu rwanda ndetse no mu mahanga hirya no hino turagushimiye rero ibi ni ibyishimo tivi mikoro ihora ikugezaho amakuru ya goospo imana umugisha tubaha ikaze bakunzi ibahe ibyishimo TV by'umwihariko abantu bakomeje gukora sabusikurayibe abantu bakomeje kutwereka urukundo hirya no hino natwe dutangira tubabwira ngo turabakunda kandi tubitayeho niyo mpamvu dukomeza kubagezaho amakuru buri munsi uko bwije n'uko bukeye mu biganiro mu buhamya mu ndirimbo ziba zasohotse ndetse no mu bindi bitandukanye ibitaramo hirya no hino muri go muri rusange tuba duhari buri munsi kandi tukugezaho amakuru agenda atandukanye ku isi yose uyu munsi rero ndagira ngo tugaruke kuri inkuru ikomeye ya yakorana imwe aho iri muri amerika iyi yikorana nta yindi mu by'urugendo rwayo twagiye tubagezaho amakuru atandukanye tubabwira ko ambasadasi yerekeje muri amerika mu rugendo ruzafata iminsi irenga makumyabiri aho bahagurutse ku tariki ya mbere ubu ubungubu tukaba tugenda dusatira urugendo rwabo ko rugana ku musozo ni muri urwo rwego rero bagiye bakora ibikorwa bitandukanye iyi korari ikomeye mu rwanda ndetse umuntu yavuga ngo ku isi imaze kuba ubukombe igenda igaragara ko yubaka amateka hano mu rwanda ndetse no muri east africa muri afurika yose ubu yageze muri amerika nawe we ubaka amateka atandukanye aho abantu benshi bitabiriye ibitaramo byayo yakoze ibitaramo yitaramira abanyarwanda ndetse n'abanyamahanga bari muri amerika hanyuma nyuma yaho nanone iza kugaragaza bwa bumwe bwayo bakorera manzi Nelson umwe mu bakomeye muri iyi corral isabukuru y’amavuko ye nabyo byagiye biba hariya hanyuma rero ntabwo nje kubwira ku isabukuru cyangwa se kubitaramo nje kukubwira ku kintu gitangaje cyabaye ubwo bari bari muri amerika muri urugendo ruzanangira ku itariki makumyabiri uh, ari ubwo bazanagaruka mu gihugu cy'u rwanda umuntu yavuga ngo niki cyabaye kuri inshuro kuri inshuro rero nta kindi hari umwe mu bantu indirimbo zabo zakijije watanze ubuhamya ndetse ashimira ikorari n’umugabo umugabo ubarizwa hariya muri texas aho uyu mugabo yagaragaje imbamutima ze aza yishimye aho yatangaje avuga ati maze kumenya yuko ko rara izaza hano muri iki gihugu naje kwitegura ntegura ishimwe ko nazashima imana ngatanga n'ubuhamya nkabwira abantu ko imana yakoresheje korana ambasada hanyuma umugore wanjye agakira umugore we ngo yararwaye indwara ikomeye ndetse aza kwivuza ku badogiteri batandukanye abadogiteri baramuvura abadogiteri bamwitaho abadogiteri bagerageza kumuha ibishoboka byose muri amerika hano umuntu yavuga ngo ubuvuzi buri no hejuru ahantu ubuvuzi bukomeye cyane hanyuma biza kunanirana aza kwitabaza inzira y'amasengesho ndetse umugore ngo aragenda yumva indirimbo za korana ambasada aza kugenda amera neza aza kugenda akira ubu ngubu akaba ari muzima akaba ari muzima akaba yarakize izi ndwara yari arwaye muri amerika umugabo rero mu byishimo byinshi yabazaniye indabyo ndetse agerekwa andi magambo yo kubashimira avuga ati korana ambasada nta ubwo mfite ishimwe nabashimira gusa izi ndabyo naziteguye kugira ngo mbashimire nk'uko muri kubibona azana indabyo arabashimira arababwira ati mu minsi ishize mu gihe gishize umugore wanjye yararwaye araremba ndetse uyu munsi ntabwo ahari nari nateguye ko tuza kuba turi kumwe nawe tugashima imana ndetse namwe tukabashimira ariko uyu munsi ntabwo ahari ntabwo yabashije kuboneka ni ukubw'impamvu z'akazi hariko ndagira ngo munyemerere mbashimire cyane mbashimire ko mwakoze ku bihangano ibihangano byanyu bikaza bigakora ku mutima w'umugore wanjye ndetse bikamukiza indwara ubwo yari arwaye indwara ikomeye murabona ngo ni ibintu byo gushima imana ko ambasadasi igeze mu gihugu cya amerika igasanga hari benshi ibihangano byagiye bikoranywe ndetse hari benshi bagiye bakira ku bw'indirimbo zayo umuntu rero yavuga ngo ni ibintu bishimishije yaba ari ku muziki wa gosuperi yo mu rwanda yaba ari umuziki wa gosuperi muri rusange ni ibintu bishimisha umuntu yashimira imana ndetse agashima ko nubwo benshi basohora indirimbo batiteze ko zagera ahangana gutya zakiza abantu gutya ariko korara ambasada ni ibintu byo gushimira muri rugendo nabo byabatunguye cyane baravuga bati ntabwo twari tuzi ko indirimbo zacu zigezaho gukiza abantu kungana gutya zigezaho kuba zakora ku mitima y'abantu abarwayi bagakina indwara zikomeye zananiye abaganga mu gihugu Amerika gifite ubuvuzi bwo hejuru rero umuntu aravuga ngo ni ishimwe rikomeye ndetse n'abandi bahanzi n'abahanga bose n'abakirisitu muri rusange bamenye ko ibihangano iyo umuntu aririmbya indirimbo ishobora gukora ku mutima w'umuntu ndetse igakiza indwara rero uyu mugabo yaje gutungura corral ambasada ku mpano nziza yabahaye iyi ndabyo aravuga ati ntacyo nabona nabashimira gusa imana ibaho umugisha ni texas muri amerika aho umuntu yavuga ngo corral ambasada imaze imyaka makumyabiri n'ibiri ikora ivuga butumwa yaba iri uyu munsi ahajya ukoreka ibitangaza bitandukanye ndacyagushimira rero wowe wakoze sabusikarayibe nawundi uwo ari we wese ushobora kuyikora kugira ngo tuguhe amakuru buri munsi tuguhe amakuru buri kanya amakuru atandukanye hano muri gosipo yo mu rwanda ndetse no mu mahanga hirya no hino turagushimiye rero ibi ni ibyishimo tivi mikoro ihora ikugezaho amakuru ya gosipo imana iguha umugisha